Shalom ubuntu n'amahoro bibane namwe mwese aho muherereye dushimiye Imana kubwo uyu munsi yaduhaye na noneho kugira ngo dusabane nayo mu ijambo ryayo mu guhishurirwa no mu kwimenya bidufasha kwimenya intego yo kumenya ibi byose no kugira ngo umuntu abeho yuzuye umuntu ntabwo yaremewe kugira ngo abeho azerera mu isi abeho adye yanywe ashaka kazi agira urugo yarabana aranze apfa agende bibe birangiye intego y'Imana iruta ibyo bintu cyane in fact no gufa n'ibyari birimo icyo ni izindi nkuru wenda zikindigiye ariko umugambi wa data wo ni munini cyane uruta inguni buri wese ashobora kugenda kihishamo cyangwa kizirikamo agira ngo wenda n'ikiyo Imana cyonyine mushakaho cyangwa ishaka muri makeya hari ubumenyi dukeneye bwo kudusobanurira n'impamvu zo kubaho kwacu hano si niba utaragize uruhare mu kwizana ku isi hari impamvu uri hano kandi impamvu uri hano kuyimenya ni inyungu kuri wowe gusa nkuko benshi babizi Bibiliya ivuga ko twaremwe mu ishusho y'Imana kuko tugomba kugira ishusho tugomba kugira ishusho so niba twararemwe mu ishusho y'Imana ubwo birumvikana ko dufite isoko ku Mana mu buryo umwe cyangwa se ubundi hari isoko kuko iyo uremwe mu ishusho yundi cyangwa ikintu kiri mu ishusho y'ikindi ubwo kiba gifitanye isano naho niyo shusho gifite isoko yacyo niyo shusho nyine aho gikuri iyo shusho bityo kugira ngo umuntu abeho yuzu yagomba n'ubundi kureba Imana kuko Imana niho dukura ishusho yacu so nusha rero kubaho independently usa n'ubayeho wenyine kandi ufite aho ukura ishusho ukura ubuzima ukura isoko uva kuzura kwawe rero bifite aho bihurije na kwijana n'inkomoko yawe so kumenya rero inkomoko yawe kumenya aho ukomoka umenya uriwe kumenya neza kuzura kwawe gushingiye mu kumenya neza aho ukomoka iki ni ikintu gikomeye cyane iki ni ikintu gikomeye mu buzima busanzwe umuntu wese akenera kumenya inkomoko ye umuryango ye gisekuru cye n'ibindi nk'ibyo kuko umuntu aba yumva kandi niko biri nabwo umuntu aba ari yaraguye gutyo gusa agomba kugira hakomoka kuko hari sense ya satisfaction hari ukunyurwa guturuka mu kumva uri kumva aho ukomoka ntabwo uraho gusa kandi mu buryo bwa psychological bwo mu mitekerereze hari ukuntu bigirira nabi umuntu wumva atazi inkomoko ye iteka ryose umutima we n'ubutuje icyo rero ni igisanzwe niko bigenda so mu buryo bwagutse kumenya Imana ni ngombwa ko tumenya kw'intego yabyo nyamukore no kumenya inkomoko yacu no kumenya aho duturuka intego yo kubaho kwacu niye ubundi se ibi bintu by'ubuzima no kubaho niye ntego ni kubera iki turiho hanyuma se bizarangira gute byahoze bite kuki bimeze gutya urumva ibyo bisobanuro byose umuntu aba bikeneye
muri make icyo mvuga nuko aho uri aho uvuka gera ukeneye gusobanukirwa nkuko nange nyeneye gusobanukirwa rero imana ni igisubizo niyo yadusobanurira yo si reka ngurugero uramutse ufite thermos bashyiramo ibyo kunywa bishushye ikagumya ishushya ntabwo wabaza thermos impamvu iriho icyakora wabaza uwayishyizeho icyo yayishyiriyeho kuko buriya thermos itarana shyirwa witarana itaranakorwa hari iki igikenewe hari ikibazo thermos yari gukemura urumva no kuza kwa thermos ni igisubizo cyari gitanzwe cy'ikibazo cyari gisanzwe gihari ibyo bivuze iki rero uwakuremye waguhanze mbere yuko aguhanga mbere yuko akurema hari ikintu cyo wari ugiye wowe gukemura hari ibyo wari ugiye gukemura no kuvuga ngo hari impamvu vutse iri specific igara yoronaka bityo ntabwo ubaza ikiremwa bwa mbere ubaza uwakiremye intego afite kuri icyo kiremwa yaremye imana yari duhishurira impamvu yo kubaho kwacu byose bigasobanuka mu butumwa bwiza uko tugenda tubyiga so imwe iyo ni imwe mu mpamvu wakamenye cyangwa wakateza amatwi gusobanukirwa ubutumwa bwiza kuko usobanukirwa ibyo byose nkuko mbivuze haruguru mu rukundo rw'Imana yarandikishije kugira ngo ibyo tuzibaza tuzasange byanditse mu buryo butangaje bibira yanditswemo banditsi benshi barenga 40 banditse muri intervale y'ibihe bitandukanye kandi ahantu hatandukanye mu bice bitandukanye aho bari bara ariko hakaba harmony hakaba resonance hakabaho uburyo uruhererekane rw'ibivugwa n'ubumwe bw'ibivugwamo n'uburyo bibyara ikintu kimwe ni ikintu gitangaje iki ni igitabo gitangaje si ibyago twagize nuko cyaguye mu maboko y'abanyedini bituma bakizana nabi ikindi hari abandi babaye bagiye ku rundi ruhande baravuga bati ibyo bitabo by'abanyedini twe ntituzabisoma ntabwo ari ibitabo by'abanyedini ni igitabo nawe wakwisomera ugatangira gusobanukirwa no guhishurwa ibintu byinshi bikomeye ndagira ngo nsome mu gice cya 8 cy'igitabo cy'Abaroma igitabo cy'Abaroma ni igitabo gitangaje cyane abakizemo bose bazanye impinduramatwara mu bihugu no mu bihe bitandukanye bari barasobanukiye basomye igitabo cy'Abaroma iki gitabo cy'Abaroma cyazanye aba revolutionaries benshi mu bijyanye n'amasosiyete ukwabaho uko ibihugu bibaho imibereho yawo ya buri munsi mu by'iyobokamana ariko no mu by'imibereho y'abantu ya buri munsi iki ni igitabo cyagize impact cyagize uruhare rukomeye cyane mu wabyita mu gukanguka mu ikangura ry'abantu mu gukangura abantu cyangwa se reka mvuge mu kumurikira abantu enlighten gusa n'umurikiye umuntu agasa n'ubyutse avuye mu bitotsi bye mu gitabo cy'Abaroma igice cya 8 ni igice gitangaje cyane dekamere ku 39:29 kugira ngo igitekerezo wenda cyumvikane haravuga ngo kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abifura muri bene se benshi umurongo wa 30 ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza now ubusanzwe suko interuro wayitangira uvuga ngo kuko abo yamenye kera ntabwo utangiza interuro uvuga kuko uko ibyo birumvikana ko hari icyo wavuze haruguru kigiye gutuma uvuga kuko gusa igitabo cyose kirenteresa ariko sinagihera hejuru kuko byazadufasha ikindi gihe kirekire tuzagenda tukigamo buhoro buhoro tugarukamo twongera dusuzuma gutyo ariko kuri inshuro ndacyasobanura iby'urukundo rw'Imana rutagira ikigombero muri iyi mirongo hari ikintu gitangaje muri iyi mirongo 29:30 bavuga ngo kuko abo yamenye kera those that he foreknew abo yamenye kera
abo yamenye kera. Aya. Abo yamenye kera. Iri jambo kera bivuze iki? Ni kera hatari mu myaka 10 ishize cyangwa 20 cyangwa 30 cyangwa mu kinyejana cya mbere. Ni kera, kera, kera mbere y'uko isiremwa. Muri make Imana yakumenye ryari? Imana yakumenye igihe yari yabereye Imana. Nibwo yamenyeye igihe Imana yamenyeye nibwo yakumenye. Imana yakumenye kera sitarabaho n'ubuzima butaraba forme. Nta kintu na kimwe kirajyaho. Avuga ibintu bitangaje hano kuko byitwa imirunga 5, imirunga 5. Ya yagakiza nkuko Paulo akatwigisha abwirijwe n'umwuka w'Imana. Imirunga 5 y'uburyo agakiza gakwiye kumvwa duhishurirwa na Paulo abwirijwe n'umwuka w'Imana. Akabari nta kintu wakuramo muri ibyo bintu 5 kuko byose bigiye byungikanye kandi kimwe ku kindi gifite ireme, gifite n'ibisobanuro byimbitse kandi byiza cyane. Ibi byitwa 5 golden chain of salvation according to Paul. Paulo atwereka imirunga 5 y'uburyo agakiza kabayeho kanaje mwisi tukiri muri uyu mujyo wo gusobanura iby'urukundo rw'Imana rwadukunze atari twe twayikunze. Atangiye avuga ngo abo yamenye kera, twe na uvuze ngo wamenye ryari Imana? N'ubu ngubu aho tuvuganira wasanga ntacyo yiziho. In fact n'abavuga ko bayizi umaze gusitara ku kantu gato katangana n'akabuto ka sinapi, akabuto gato gashoboka. Ariko wowe Imana ikuzi neza kuva kera sitarari mutarabaho n'ibitekerezo by'abantu n'abantu batararemwa. So urumva abo yamenye kera rero yatumenye kera, niwe watumenye kera, sinatwe twa nibituruka ku bumenyi tumufitiye, bituruka ku bumenyi dufitiye, aratuzi abo yamenye kera. So iyo mirunga 5 y'icyo Paulo y'ibyagakiza Paulo ayivuga gutya ni cyavuze ku murongo wa 29 ngo abo yamenye kera. So the foreknown, those who are foreknown. Abo yamenye kera ni icyambere kumenywa kera. Ngo yabatoranirije kera. Icyakabiri ni ugutoranywa kera. Si cyambere ni ukumenywa, icyakabiri ni ugutoranywa. Ngo kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye. Icya gatatu ni uguhamagarwa, kandi abo yahamagaye yarabatsindishije. Icya kane ni ugutsindishirizwa, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Icya gatanu ni ubwiza. Ndabisubiramo, icya mbere ni ukumenywa mbere y'ibihe, icya kabiri ni uguhamagarwa, ni ugutoranywa, icya gatatu ni uguhamagarwa, icya kane ni ugutsindishirizwa, icya gatanu ni ubwiza, guhabwa ubwiza. Iyi niyo mirunga 5 isobanura ubutumwa bwiza uhereye kera sitararemwa kugeza ubwo reka mvuge ngo muri eternity past kugeza muri eternity future. Ubwo ni kera hatagira itangiriro na hazaza hatagira iherezo. Na hashize hatagira itangiriro na hazaza hatagira iherezo. Ubwo ngerageje kubizana mu Kinyarwanda, eternity past na eternity future. Na hashize hatagira itangiriro na hazaza hatagira iherezo, nibyo ubundi gisobanuro cy'agakiza. Abantu benshi batekereza agakiza ari ibintu by'igihe gito, hanyuma gatakaze ukabone. Siko bimeze. Iby'agakiza ni by'Imana yateguye kera sitararemwa, kandi bizakomeza kugeza mu bugingo bw'iteka ryose. So ni ikintu kiturenze, ni ikintu kituruta twese, ni ikintu cy'ubumana kiri divine. You see, ibi byose ni iki? Imana iri kwerekana urukundo rwayo. Imana iradukunda. Imana yagiye n'iby'agakiza. Nawe wagiye n'iby'agakiza, ukizwa ninde n'udakizwa ninde? No, God designed. Turaje tubisobanureho gakeya kugira ngo bisobanuke. Iki tuzarushaho kukinonosora
umunsi wejo ni byiza kubona ko data ariwe wabidesigns ariwe wabiteguye kandi yabiteguye neza kuri njyewe nawe data yaradukunze kandi yaduteguriye byose neza isi itararemwa ngo tubigenderemo twishime shalom shalom